Garafure, wa mukira wa radiyo wantumye namubonye. Ari hehe? Dore nguyu namuzanye. Bite boss? Turashize none. Impyiko zawe zishobora kuba zikora neza, ariko se zaba zidakora neza n'iziki zaba zidakora neza? Aha, turashize noneho. Ubu uri muzima ushobora gukora kwirukanka nangwa Genze bite? Aro boss, za mpyiko wantumye nazibonye. Abakiriya banjye bagiye gupfa kubera wowe. Noroshye boss. Naguhaye amafaranga menshi afatika kugira ngo nzanire abantu vuba. Ikibazo kiri hehe? Ni imyitozo mikeya cyangwa bari we nkora n'impyiko sha? Umwana w'iyi Nazareti rwose wararebye uravuga ati mapanze reka muhe Garafure w'igicucu w'ikimara w'ikigoryi. Muhe wa kigoryi wengewe iyo mbwirwa nkanaburara witwa ngo uri Garafure wanjye tubana hano mu rugo uba Impyiko z'aba impyiko nagutumye ziri hehe? Impyiko? Impyiko nagutumye ziri hehe? Ariko sha umeze ute? Meze neza. Impyiko z'aba impyiko nagutumye ziri hehe? Impyiko? Impyiko nagutumye ziri hehe? Njye nabyoroganije nsanga mu kanya hari babiri ngiye kuzana kandi ndi bubibe. Tuza sha, tuza ibyo bya babiri. Ariko boss nawe urabyumva urabibona abantu baba babuze ariko ndaza Orohamo. Ariko wa mwana w'iyi Nazareti rwose wararebye uravuga ati mapanze reka muhe Garafure w'igicucu w'ikimara w'ikigoryi. Muhe wa kigoryi wengewe iyo mbwirwa nkanaburara witwa ngo uri Garafure wanjye tubana hano mu rugo uba wibaza iki? Orohamo. Abakiriya banjye bagiye gupfa kubera wowe. Noroshye boss. Naguhaye amafaranga menshi afatika kugira ngo nzanire abantu vuba. Ikibazo kiri hehe? Ni imyitozo mikeya cyangwa abari we nkoramo impyiko sha? Oya. Abari we nkoramo impyiko? Ndabazana mu kanya Kazana umwoyo ku rugo akirimo arimo. Ndabazana mu kanya rwose. Gorge gusa. Ese wowe petit frere wa kigoryi ni gute utekereza gute umugabo umwana w'imyaka ingahe nubwo uri petit frere wanjye ndakuruta? Ubundi abandi bahungu bakuru baragenda bakajya guhirimbana bagashaka akazi bagashakira barumuna babo icyo barya. None icyo ushoboye ni ukwirirwa ugaramye hariya gusa urimo urumva n'ururadiyo rwawe ntazi ukuntu rumeze. Njyewe inzara irimo iranyishe mu rugo bakunsigiye kugira ngo inzara inyice. Ese ubundi sha utekereza wagiye kujya gukora ukabona amafaranga? Ako ndajya gukora gute kandi uhari uri Garafure ugomba no kujya gushaka amafaranga ubundi ukaza ukangabura. Petit frere ucicisha make yo kumva ibyo Garafure avuga. Ngaho nyine mbwira ndakumva ariko ujye uvuga ingingo zumvikana ku buryo nanjye nabona icyo kurya nkarya inzara ikareka kunjye. Inzara irakwishe. Iranyishe nyine. Nese ubundi inzara itanyishe. Urabazana mu kanya? Ndabazana. Njye ndakubwiye ngo nubazana. Dore hajya nari naguhaye miliyoni zingahe? Ari wampaye miliyoni 6. Miliyoni 6. Aha, nubazana ngiye kongeraho miliyoni 25. Okay, none ngo ucisha make ucisha make mva none ukamwereke ari akantu natekereje. Watekereje akahese? Jya kuzana radiyo. Ngaho nyumvira use ku radiyo urayinuma ngo nyizane radiyo ngenda gitya. Gera gusa navuze ngo wazanye umugati ngo kuwushyira muri salo ngo njye kuwuzana. Garafure ajya kubwira wumve. Jya wumva kuri petit frere. Ako Garafure reka nkubwire man, reka nkubwire. Ntabyo kumbwira reka nkubwire. Njyewe reka nkubwire. Wowe na zero biranga. Petit frere nta gicapa. Reka njye kuyizana ariko umenye yuko urembwa man. Petit frere siga amenyera gutyo utamucisha mwinshi siga amenyera cyane. Ubwo bivuze ngo uzikubye inshuro zingahe? Nk'esheshatu nk'eshanu aho ngaho. 6 gusa urumva ko nkubye muri za mirongo nyine muri za 804. Aha, turashize none. Gukomeza. 804. 804. Kwirukanka nangwa ucapa neza. Rero inaneza. Iyi radiyo wantumye. Agenda ukabekura unaza ari mu nzu ahengeze ngo ni n'umugati ugiye kuntuma none ni ururadiyo ugiye. Arakana natekereje. Ahubwo niwumva buriya njye mba navuze ngo nka petit frere wawe mba navuze ngo njye reka nzane agatekerezo. Njye nari nabitekereje kare ndavuga yuko uyu munsi wungutse ubwenge nari nabonye yuko wabyukiye iburyo wungutse ubwenge. Nari nabonye yuko ugiye kugura amaradiyo 8 tukajya twumva umuziki mu cyimbo cyo kumva inzara. Ako gatekerezo ninjye wagatekereje mbere yuko ugatekereza. Oya sibyo nshatse kuvuga. Ngaho nyumve. Akiri radiyo. Fata ngaho. Nayifashe dore. Yakwishakira umukiriya. Ngaho nyumve. Ndashakira umukiriya se w'iki kandi? Kuyigurisha se? Kuyigurisha nyine. Ahubwo umva Garafure. Bura nimugoroba si wumvaga ndimo ndahimbaza Imana avuga ngo Yesu w'i Nazareti. Nakoze ko umuvandimwe uzi ubwenge. Buriya njye mba niciye nkarota nkavuga ati nkatireka ndote umuvandimwe wanjye ndimo namugira inama yo kugurisha ino radiyo kugira ngo tubone icyo kurya. Buriya ntugire ngo iki gitekerezo cyo kuyigurisha ngo tubone amafaranga tubone icyo kurya niwe wakitekerereje. Ninjye wagitekereje. Ninjye wagitekereje. Wakinjiramo gute? Nyine nagitekereje, natekereje ndimo ndakugira inama mu nzozi, hanyuma inama iraza kujyamo. None urambwiye ngo njye kuyigurisha tubone icyo turya. Okay, wakoze, gerayo jya kwishakira umukiriya. Aho ubwo se n'amafaranga ngaho ubwo ugomba kumpa muri make. Muri make uyateranyije Oya ntayumvishe. Ni 5000. 5000 niyo ugomba kumpa. Oya uri umusenzi. Nangahe? Wayakecyeretsinze nabi, reka dukoreshe telefone neza. Ubwo se umukiriya nyine w'iradiyo nayo ndayijyana se cyangwa ndayigusigira? Ubwo se nyijyanye bakayinya, reka nyigusigire batayinya. Yinsigire batayikwiba, gerayo ndabizi ko. Harya ngo ngiye gushaka iki? Umukiriya w'iradiyo tubona amafaranga duhaga. Harya umukiriya amaze iki? Umukiriya afata iradiyo nkwereke. Ngenda gutya umurura nawe tumubwira ngo iradiyo ngurisha. Iradiyo bayinyuba nyaboneka yigura. Bayikwiba. Reka njye kumureba none. Tubwira ngo ari radiyo tugurisha. Reka njye kumureba ndaza muzanye na magere sangahe? Isaha isa 8 nuyirenze. Niyo girlfriend ahita nkusuza. Reka njye kumuzana. Noneho nibwo wagira agatekerezo ubundi k'abantu bababwe ubundi babiri. Gira petit frère muri gusuzugura. Umenya ko nkuze mu ruta. Se nzamucishamo nk'inki. Ufata ariko ese njyewe mfite mu mutwe. Tuza shatuza. Turabivugana nazanye abo bantu nyine duhite uretse nkoreshe karikireta ndeba amafaranga ndi buguhe. Aha, nsanze ari amafaranga 2500. Ari 2500. 2500. Kandi menshi. Ni menshi cyane. Ahubwo we genda uzanira abo bantu ibindi tuzaba tubivuganaho nyuma. Bose ndaza kubigukorera. Kandi utabazana. Wowe uko ndabazana rwose bose. Garafre, wa mukira wa radio wanumye namubonye. Ari hehe? Dore nguyu namuzanye. Ite boss. Turashize none. Kiko zashobora kuba zikora neza. Ariko se zaba zidakora neza n'iziki zaba zidakora neza. Aha, turashize none. Ubu uri muzima ushobora gukora kwirukanka nangwa. Aro boss. Zamki ko wantumye nazibonye. Allah! Allah! Allah!